Mu gihugu cya Usi hari uwitwaga Yobu, Imana akirinda ibibi, nuko abyara abahungu 7 n'abakobwa 3, kandi yari atunze intama 7,000 n'ingamiya 3,000 n'amapfizi 1,000 yo guhinga n'indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose b'iburasirazuba. Kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo umwe ku munsi yitoranirishemo, bagatumira na bashiki babo ngo baze gusangira nabo. Ikaze mu munsi mukuru, mushiki wanjye Zera, icara urye kandi unywe, ryoherwa n'uburyohe bw'imbuto y'umuzabibu. Data ni umutunzi kurusha abandi bose b'iburasirazuba. Igihugu cyose cya Usi kiza ubutunzi bwe. Reka twirire tunezerwe. Elohimu, Imana y'abasokuruza bacu ishimwe, kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Kandi nanone Uwiteka Imana ashimwe kubw'ubutunzi yahaye data. Ngaho genda wicare, nanjye ndebe buryo ki nakwakira nk'abandi bose. Ni byiza muvandimwe, ndagutegereje hariya. Nyamuneka vayo wakire mushiki wawe nkawe ubwawe. Ugiye gukora iki muri iki gitondo mugabo wanjye? Ukwiye kuruhuka bihagije. Hari umurimo udasanzwe utakorwa n'abagaragu bacu. Mugore wanjye, ubu ngiye gutamba ibitambo ku bw'abana banjye nkurikije umubare wabo, kubera yuko abana banjye bashobora kuba bibwiye ibi mu mitima yabo bikababaza Uwiteka. Mugabo wanjye, ntabwo ukwiye kwangiza amashyo yacu utanga ibitambo bya buri munsi nyuma yuko abana bacu bakoze iminsi mikuru ya buri cyumweru. Ibyo mfite byose nabihawe n'Uwiteka. Ninde wambuza gukorera Imana y'abasogokuruza? Umuryango wacu uzakenera byinshi mu buzima Yobu, kandi dukeneye kubikira ubu butunzi abazadukomoka. Umunsi umwe abana b'Imana baje gushengerera Uwiteka, kandi na Satani azana nabo. Nuko Uwiteka abaza Satani ati, uturutse hehe? Mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Mbese witegereje umugaragu wawe Yobu, yuko ari ntawe uhwanye nawe mu isi, kandi umukiranutsi utunganye wubaha Imana kandi akirinda ibibi. Ariko kugira ngo Yobu yubahire Imana ubusa, ntiwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose. Wahiriye umurimo w'amaboko ye n'amatungo yagwiriye mu gihugu. Ariko rambura ukuboko kwawe ukore ku byo atunze byose, nawe azakwihakana ari imbere yawe. Dore ibyo atunze byose biri mu maboko yawe, keretse ubwibuke we kubura mu maboko. Nuko Satani aherako ava imbere y'Uwiteka. Urakaza neza mwami wacu, ikuzimu hazahora munsi y'ubutware bwawe. Ntugapfobye ubutware bwanjye. Isi n'ikuzimu biri munsi y'ubuyobozi bwanjye kugeza ku iherezo. Imana yanyemereye kugerageza ubukiranutsi bwa Yobu. Ejo nk'iki gihe Yobu azaba ari umwe mu bakene bari munsi y'izuba. Maze umunsi umwe abahungu be n'abakobwa be basangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo. Nuko hazimbitse kuri Yobu. Amapfizi yahingaga n'indogobe zarishaga iruhande rwayo, maze abasheba babyisukamo barabinyaga, ndetse bicishije abagaragu inkota
ninjye warokotse njyenyine wo kubikubikira. umuriro w'Imana wavuye mu ijuru utwika intama n'abagaragu birakongoka, ninjye warokotse njyenyine wo kubikubikira. abahungu bawe n'abakobwa bawe basangiraga banywera vino mu nzu ya mukuru wabo, nuko haza inkubi y'umuyaga iturutse mu butayu ihitana imfuruka enye z'inzu, maze inzu igwira abo basore barapfa, ninjye warokotse njyenyine wo kubikubikira. navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. ndashaka kumenya ibyerekeranye na Yobu. ndatekereza ko bari mu mibabaro myinshi ndetse byatumye yihakana n'Imana ye. Oya, ntabwo yigeze yihakana Imana. uriya mugabo ni umukiranutsi rwose mu by'ukuri, ariko akwiriye kubona imibabaro myinshi mbere y'uko iyo mibabaro imwemeza kwihakana Imana. arabeshya ariko urabizi, mfite igitekerezo gishyashya. reka njye aho abana b'Imana baza kuba bahimba. mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. aho witegereje umugaragu wanjye ko ntawe uhwanye nawe mu isi, ari umukiranutsi utunganye wubaha Imana akagatira ibibi, yakomeje gukiranuka kwe n'ubu, nubwo wayaye kumugirira nabi amuhora agatsi. umubiri uhorerwa umubiri, ndetse ibyo umuntu atunze byose yabitanga ngo acungure ubugingo bwe, ariko noneho rambura ukuboko kwawe ukore ku magufwa ye no ku mubiri we, azakwihakana ari imbere yawe. dore ni amaboko yawe, keretse ubugingo bwe gusa aribwo bwiza. Nuko Satani aherako arasohoka ava imbere y'Uwiteka, ateza Yobu ibishyute bibi bihera mu bworo bw'ibirenge bigeza mu gitwariro. Mugore wanjye, ndagusabye unshakire urujyo kugira ngo mbone uko nishimisha. Ndababara umubiri wose, ububabare ntibuhagarara. Ahari byaba byiza nicaye mu ivu kandi nkishimisha urujyo, kuko inzara nazo ubwazo zamaze kwangirika. mbese uracyakomeje gukiranuka kwawe? ihakana Imana wipfire. Uvuze nk'umwe wo mu bagore b'abapfapfa. Mbese ye twakwemera ibyiza biva mu kuboko kw'Imana ariko tukanga ibibi? Nuko inshuti za Yobu zumvisha ibyago byamubayeho, zihera ko ziza kumusura, umwe aturutse iwe undi we. Umunsi navutse burimburanwe n'iryo joro havuzwe ngo mama yasamye inda y'umwana w'umuhungu. Uwo munsi uhinduka umwijima, Imana iri hejuru ye kuwitaho kandi we kumurikirwa n'umucyo. Umwijima n'igicucu cy'urupfu biwigarurire, igicu kiwubarareho, igitera ubwira kabiri cyose kiwutera ubwoba. Iryo joro umwijima w'icuraburindi urifate, rye kunezeranwa n'iminsi y'umwaka, rye kubarirwa mu mubare w'amezi. Niki cyatumye ntapfa nkiri mu nda ya mama, simeze umwuka nkivuka? Niki cyatumye mama nkira kubibera kampibere? Yaba ariko byagenze, ubu mba ndyamye nkaruhuka,
mba nsinziriye niho mba nguwe neza. Mbese umuntu yagerageza kuvugana nawe ntiwagira agahinda, ariko ninde wakwiyumanganya ngo atavuga? Dore wigishaga benshi kandi wakomezaga amaboko atentebutse, amagambo yawe yaramiraga uwari ugiye kugwa, kandi wakomezaga amava asukuma, ariko noneho niweho byateye kandi urihebye bikugezeho, nawe uhagaritse umutima. Mbese gukomera kwawe si uko wubaha Imana kandi inzira zawe zigororotse sizo ziguhesha ibyiringiro? Ibuka ndakwinginze, ninde wigeze kurimbuka atariho urubanza, cyangwa hari ubwo umukiranutsi yaciriweho iteka? Nyamara njyewe ndi inzirakarengane, ibyago byose byanyezeho sinzi aho byaturutse. Genzura umutima wawe kandi wihane rwose Yobu. Hahirwa umuntu Imana ihana. Nuko rero ntugasuzugure igihano ishobora byose guhana, kuko ari irema uruguma kandi akaba ariyo yomora, irakomeretsa kandi amaboko yayo niyakiza. Ariko ari njye ubu mba nshatse Imana, kandi Imana akaba ariyo negurira ibyanjye, nikora ibikomeye bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika. Mbese umuntu akiri mu isi ntaba afashe igihe mu ntambara, n'iminsi ye si nk'iyukorera ibihembo? Uko umuretwa yifuza igicucu n'umukozi ukarindira ibihembo bye, niko nahawe amezi anguye nabiho ibihembo, kandi nategekewe amajoro antera imiruho. Iyo ndyamye ndavuga nti buracya ryari ngo mbyuke, mpora ndarangaragurika bugacya, umubiri wanjye utwikirijwe n'inyoni n'imvuvu, uruhu rwanjye ruriyasa rukava, iminsi yanjye irihuta kuruta ikibohesho cy'umuboshyi w'imyenda, shira ari nta byiringiro. Uzahereza he kuvuga utyo, kandi uzagarukiriza he kuvuga amagambo ameze nk'umuyaga wa serwakira? Mbese Imana igoreka urubanza, ishobora byose igoreka gukiranuka, niba abana bawe barayicumuyeho ikabatanga mu maboko y'ibibi byabo? Nushaka n'Imana umwete ukiringira ishobora byose, erega iyaba waruboneye kandi ugakiranuka, ni ukuri byatuma iguhugukira, higatuma ishyira ihirwe mu kibanza cyawe hakiranutse. Nubwo itangira ryawe ryari rito, ariko amaherezo yawe wakunguka cyane. Ni ukuri nzi ko ariko biri, ariko si umuntu yashobora ate gukiranukira Imana? Imana yashaka kumugisha impaka ntiyabona iryo kuyisubiza haba na rimwe mu gihumbi. Igira umutima w'ubwenge kandi n'intwari y'inyamaboko. Ninde wayinangiriye umutima akagubwa neza? Mbese amagambo y'amakabya ntakwiriye gusubizwa? Umuntu yatsindishirizwa nuko ari imvuganyi? Cyangwa abantu bakwiriye gucecekeshwa no kwirata kwawe? Igihe usuzugura se ntawagukoza isoni, kuko uvuga uti ibyo nigisha biratunganye, ndi intungane mu maso yawe. Ariko icyampa Imana ikavuga, ikakubumburiraho iminwa yayo, ikakwereka ibishwe by'ubwenge bukoresha uburyo bwinshi, noneho umenye yuko Imana itaguhannye nk'uko ibyaha byawe bikwiye. Umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi cyuzuyemo umuruho agakenyuka, havuka ameze nk'uburabyo maze agacibwa, ahita nk'igicucu kandi ntarame. Mbese nawe umuntu umeze utyo warushya umureba, cyangwa nkanjye wanshyira mu rubanza? Ninde wabasha kuvana igitunganye mu kintu cyanduye? Ntawe. Kandi inshuti za Yobu zikomeza kumushinja ibyaha mu buryo butandukanye, kugeza ubwo inshuti ye ya kane yaje, hanyuma imenya yuko Imana ishaka kugerageza gukiranuka kwa Yobu ibinyujije mu bigeragezo. Ariko njyewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza saa yundi, nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Ntubona ko inshuti zose zigushinja ibyaha? Imana irakwanga. Dore inshuti zose zigushizeho, simbona impamvu ushaka gukomeza kubaho muri iyi mibabaro. Bibuka inama yanjye,
ihakana Imana wipfire. gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura na rimwe, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja nkiriho. niba waragize inama n'amagambo atari mu bwenge, noneho kigira kijyaho kuko ngiye kukubaza nawe nsubize. Igihe nashingaga imfatiro z'isi wariyo, niba uzi ubwenge bwe, ninde washyizeho urugero rwayo niba umuzi, cyangwa se ninde wayigeresheje umugozi? Imfatiro zayo zishinzwe kuki, cyangwa se ninde washyizeho ibuye ryo ku mfuruka? Nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Nicyo cyatumye mvuga icyo ntazi, ni ibintu byandenze bitangaje mbivuga ntabizi. Noneho umva ndakwinginze, ngiye kuvuga, ngiye kukubaza maze nawe unsubize. Ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arakureba. Nicyo kinteye kwizinukwa, nkaba nihannye nigaragura mu mukungugu no mu ivu. Muga igihumbi ndetse n'indogobe z'ingore igihumbi. Kandi Imana yaduhaye abahungu 7 n'abakobwa 3, Yamima, Keziya na Kerinihapuki, kandi nta bakobwa beza nk'abacu mu gihugu hose. Kandi bose nzabaha imigabane kimwe n'abasaza babo. Hanyuma yabyo Yobu amara imyaka 140 abona abana be n'abuzukuru be ndetse n'ubuvivi. Nuko Yobu apfa ashaje ageze mu zabukuru.